kugira ngo kugerayo binanire nutindura sanga twagiye ahari ushobora no kuyobasa rimwe wahageze gusa ntabwo urazi neza urumva ushobora kuyobora se kwenda amahirwe muto ntahazi mutoni yakuyobora ariko si na ngombwa ngo muze mudusanga uya ntari berega abantu bakuru bagomba kuganira tukungurana inama buriya n'umuryango ahabona bitagenda neza cyangwa tugomba guhuza ibitekerezo tuzajya duhura ngira amaze kuba umuryango ahubwo nakomeye cyane usukuntu ahubwo asiga umva yatugira inama kandi mama inama zeza umva zabaye n'ingirakamaro no kuzigura no mu nari mbonye umuntu utari mudahari nangize ngo hari n'umubyeyi reka nawe nibereye hano nangize ngo muragenda wanshakaga se umeze ute nari ngiye kukubwira ko bya bindi hari amaye kora mbirangije byiza cyane imana ishimwe numva kuri budutize utari bubirangize vuba narangije nahise nkakwanya vuba vuba kabisa urabikoze pe urakwakwanyije Imana ishimwe nari nzi ko buri budutinze nari mfite ikibazo nari nzi ko turi bugende bitanarangiye ubu se twatugiye kujyana njye nkakora gake nkisiga umugata mumbwira ngo sigara hano nakoze vuba nari ndi kuvuga ati wasanga ashaka no gusigara aho leta adashaka ko tujyana ndabishaka ngomba guhita nkora vuba vuba nyine ibintu nkabishyira ku murongo byiza cyane numvishe niba yijujuta ngo tugiye gukora amasuku ahantu ngo tutari bube ngo ibiki ngo washaka ngo tujye twigumireyo ntitugaruke nari ndi kugira ngo hari nyine twigumireyo umva uyu nawe yewe uzi ko nawe ntawe utaniye na eniwaye none se muransekeje rwose umva ahubwo ngiye no kugutuma ngiye kubanza ngutumye mu rugo niba ushaka ko tujyana nyine wihute duhite tugenda urumva genda ubwire mama mubwire nyine yuko nshaka basoso cyangwa suso na mutoni nabo tujyaniriya urabona ukuntu uhangana ntitwahavamo twenyine urumva kandi wowe ushobora no kuzajya ufashe n'umwana cyangwa nkamufata ukagira urumva rero ntitwabivamo twenyine ubwo ndaza kugenda mbabwire bombi ubwo se dusanze baze nyine dusanga badahari turaba twihombeye nyine ngo turihangana tuhakore ko nta kundi byagenda ariko ntabwo twababura ariko wowe ugenda ubwira mama yuko mbashaka ntubabwire icyo mbashakira urumva ngo wagenda ngo muhe ngo moraki ngo soso na mutoni ngo bajye gukora amasuku ya babwire nyine yuko mbashaka hari akantu nshaka ko bamfasha kandi byihutirwa ariko ntubwire mama ibyo ari byo none nakubaza umbwira ati simbizi ntabyo mvuga ariko nyine ubanze usuhurize mama umbwira ati ndamukumbuye cyane ndamukumbuye nubwo se waza kugusura rya aha kare ejo bundi ku cyumweru yesu yesu ngiye kuzi bazaza ahubwo nyine turajya tunitegure munsi nyine bazaza nyine ibintu bimeze neza biri ku murongo ariko nyine ntusangayo na mutoni bose ubabwire nyine ngiye kugera niyo ari ibi ntabwo nambaje ngo kugerayo binanire nutindura sanga twagiye ahari ushobora no kuyobasa rimwe wahageze gusa ntabwo urazi neza urumva ushobora kuyobora se kwenda amahirwe muto ntahazi mutoni yakuyobora ariko si na ngombwa ngo muze mudusanga muze duhagurukire rimwe tugende twihute tubone n'igihe tugarukira dore n'imvura isigaye igwa kare wabona aho ari mu kanya ibinaguye usanga ni ibibazo n'amayira yaranyereye ubu ni ukugenda nyine tugomba kugenda tukagerayo kare tugakora kare tukagenda cyangwa tukagumayo ariko ese ubundi hano bihatwaye iki imbere zirabarya intozi zirabarya uburyo mwumva hariya gari aha harakiye mwabigize intambara none se aha urabona habaye iki hano harakiye yari banarangi ibyo bivuze yuko none se iyo uharyamye ntusinzira ndasinzira none se hariya ntiharimo amakaro aho si amakaro mwese mufite ikihe kibazo naho ni heza ariko hariya ni hashya ubu se kuba ari hashya bivuze yuko ari ngombwa kujyayo ubu umuntu akujyanye mu kazi ka shambureti hariya kuba ari hashya bavuga ngo reka ngiye ko yari hashya kuko ari hashya nyine muri make wahahaza ntuntu ukihashaka ndahashaka nawe ndahashaka ntabwo ntabwo wandambiwe oya ntabwo nabarambiwe ubwo si icyo ushatse kuvuga none se ubwo mbarambiwe ubwo mbarambiwe sinajya ntarahita ahantu se ndumva ari nk'aho ari icyo ushaka kuvuga wowe wapi ntabwo ari ibyo nshaka kuvuga eee
Nimba mwumva mushonje mwafungura nta kibazo naho ubundi byatunganye n'imirimo yose maze nayikoze nayirangije ako soso usigaye ukorane bakwe ako mama rega ngomba gukora mama uzikuntu wajya kumbwira ngo ninkore imirimo hano mu rugo umva nka gushinga n'izosi nkiruka imbaraga zenye napfishije ubusa niruka mu bitamfitiye umumaro ubu ngubu noneho ngomba kuzikira hano mu rugo nyine nkakora turimo hakagaragara nk'ahantu hari abana b'abakobwa sha ubu narebaga nkabona nta kintu bigeze ukora kubera ko ndumva mfite inzara mama nangirega narimbizi niyo mpamvu nyine nagize vuba vuba narinzi kushonje rero impamvu nari nkwaje gutyo ndashaka kujya guhura na ba mwana wanje ba mwana wawe eh ba mwana wawe se nyine babahe mama wa professor eh iyi uriya ni ba mwana wanje niko babivuga ese nge nani ibyo nta nubwo mbambiza ubwo ushaka kuvuga ngo ba mwana wanje simenye ibyo ari bo nkumva ko ari umwana wawe oya eh umuhungu washatse umukobwa wawe mama wabari ba mwana mama ajimbwira ariko nange nge menye ikinyarwanda neza ubwo rero hari message nyandikiye mama yana ndi masoma ngo arashaka ko ari ahantu duhurira ngo tuganire aragushaka ariko yarambiye ko nyine tuhurira ahantu mu nzira ngo bagiye kujya ngo kuri yanzu ya professor n'ubisize bambwira yinda fite mama nange narabyumvise nyene mutenejo twari twabiganiriye arangije ngo ariko mama ngo ni inzu nziza usuko ngo ari heza cyane sha nange numvise bampaye makuru urumva niba bagiye kujyayo waragira ngo duhurire nyine aho hantu tuganire cyenda kubera yumvise nshaka kujya kubahemba aragira ngo abe yangira inama cyangwa se n'urutundi tunagira ngo twiganirire yego mama bura wasanga gushaka kuva arinze kukwandikira message kashika ko ya yanditse n'indi munyisoma yego kuma nawagenda nyine mugahora wasanga wenda ari nibintu by'ingenzi bibona komeye cyane nagushakira ra mukecuru nawe se ko nabonye nari biryiwe oya ntari berega abantu bakuru bagomba kuganira tukungurana inama buriya bari n'umuryango ahabona bitagenda neza cyangwa tugomba guhuza ibitekerezo tuzajya duhura nyina amaze kuba umuryango ahubwo nakomeye cyane usukuntu ahubwo asiga umva yatugira inama kandi mama inama zeza umva zabaye ningira kamaro no kuzi kuri hano umubyeyi mama ako ni umuntu mwiza nuko cyane siko ngiye kunumvaga bamuvuga numva ego kumara yanye numvaga tutahuza n'amazi bwari ubwo bagusa sigaye mukunda cyane n'ukuri None sonde waramwangaga wari waragize ubwo nge mbere ntarahura nawe numvaga ntabwo ntamurano mwisura yiwe ariko n'ukuri mana aho nge mpuriye nawe sigeye numva ngo nakwifuza ko keshi twahura nawe tukaniganira iyo utaraganira n'umuntu rero uzarebe siwe gusa n'undi wari wese aramutinya kuko bazi ko ari umuntu ukanganye cyangwa umunyamahane ko bamaze gushyikira n'umuntu mukaganira mugahuza urugwiro nukuri ubona nta kibazo ari bisanzwe mama ni umuntu mwiza nk'umuhungu we nuko gusaga yari yabavuyemo erega mama bajya baca umugani ngo indi byara mweru na muhima niko bajya bavuga ariko uzi ko ari byo usiko utamenya ko banavuka ashwe ntiwamenya ko kandi nawe yamubyaye usibye ko ego ko mana oya bibaho ni wamubyaye gusa umwana arivukira mama arivukira n'ukuri pe ubwo rero ndashaka kunyeruka nyine tukajya guhurira aho hantu yambwiye runaka tukaganira tukungurana inama uriya wabona ashaka yenda no kugira icyo ambwira kuri biriya byo guhemba birashoboka wenda ko wasanga ari nk'akantu wenda waba utaratekereje kandi ari akaba ashaka akaba ashaka wenda nk'akakuganirizaho kwa ko buriya nyine none se ubundi ishuti ikaba icyo ziberaho ngo wenda ibyo ugiye kwica nirangiza iguhugure yego wasanga ari byo oya ni nabyo kuko iyo duhuye ibyo tuganira ni byinshi tuganira ku by'abana bacu tukaganira umva no ku bwacu tukaganira ku ruhande rwe n'urwanjye nyine ugasanga irungu rirashize nta kibazo dufite
Nariwe ryiwe n'ukuri mama nyine mugende ariko muri iki. Oya ntago naje. Niyo mpamvu nayo nkubaje nyine ko abikoze cyangwa se utarabikora. Ubwo nyine niyo mpamvu nari mbivuze. Oya mama nabikoze rwose n'ukuri. Sha nawe n'ukuri usigaye uri umwana mwiza soso. Ntago nabura kubikubwira kuko mama urakoze cyane n'ukuri pe. Nk'aya masaha yabaga ari intambara ntaki habe na kimwe wanakoze ahubwo aho usigaye byo kukwitubwiriza ukaba wa rega n'inshingano zagerega nyine narajijutse nari ndi mu bujiji buriya none ubu ngubu nago navuye mu bujiji n'inshingano zanjye nyine kubyuka mu mwana w'umukobwa nkareba wenda ibintu bitameze neza nkabitunga ntitengo muto nararyamye nta mpamvu yo kumusiganya oya rega ndetse azajya abikora oya ni nabyiza rega muto ni aryamye ukabikora Nawe byose yakora ibi. Ntabwo ari na byiza kugira ngo mama wanjye abyuka mbwiriza ibyo ugomba gukora kandi ndi umwana w'umukobwa. Oya mugomba kubana neza mama nk'abantu bavukana. Ngwino rero uri. Ee oya nta kibazo genda ubishyira ku isahani. Ee.